Rwanda, Banyarwandakazi, nshimishijwe no kubamenyesha ko inzego z'ubutegetsi bw'inzibacyuho yaguye mwari mutegereje, dore hashize amezi 5, zigiye gutangira gukora imirimo zishinzwe guhera ejo tariki ya 1 Mutarama 94. Ibi bikaba bivuga ko ibyangombwa by'ingenzi byari biteganyijwe byagezweho. Nk'uko musanzwe mubizi, mu ngingo ya 72 y'amasezerano y'amahoro mu byerekeye guhuza ingabo z'impande zombi, hateganyijwe ko inzego z'inzibacyuho zizajyaho ari uko umutwe w'abasirikare ba Loni ndetse n'abasirikare ba FPR bazabanza kugera mu Rwanda, bakagera i Kigali. Ubu abasirikare mpuzamahanga ba Loni baraje, baje kudufasha kubahiriza umutekano mu Rwanda. Bageze ino ari benshi kandi baracyakomeza kwiyongera. Nk'uko tumaze kubivuga, ikindi cyangombwa cyari kigenwe n'amasezerano ya Arusha ni umutwe w'abasirikare ba FPR Inkotanyi bagombaga kugera i Kigali kugira ngo intumwa za FPR mu butegetsi bw'igihugu zizatunganye imirimo yazo mu mutekano nta nkomyi. Abo nabo bageze i Kigali tariki ya 28 z'ukwezi kwa 12 93. Nongere mbibutse, Banyarwanda, Banyarwandakazi, ko abo basirikare bazanywe no kurinda umutekano w'abategetsi babo, haba aho bacumbitse, haba aho bazakorera, kandi bakaba badafite uburenganzira bwo kuva mu kigo cyabo ngo bajye mu baturage. Nubwo Perezida wa Repubulika amategeko, amasezerano ya Arusha ateganya ko atagomba guhinduka, agomba gukomeza kuba Nyakubahwa General Major Habyarimana Yuvenali, Itegeko Nshinga yifashishije arahira ubushize ryasimbuwe n'irindi, kandi n'indahiro yarahindutse. Perezida wa Repubulika namara kurahira azarahiza abadepite mu ndahiro nayo iteganyijwe n'itegeko. Nitwa Ngeze Hasani, umuyobozi w'ikinyamakuru cya Kangura. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, ijambo ryanyu mumaze gusoma, iyo umuntu yisesengura ako kanya asanga mushoje intambara y'umwaka utaha. Nkaba nibaza uko tuzayirwana namwe mudasigaye. Ati ibyo mbihereye agana he? Umuntu akurikiye ibibaye muri iyi minsi 3 bya politiki, cyane cyane kareba biri mu shyaka MDR, ahereye ku rwandiko Twagiramungu Faustin yanditse asaba ko ishyaka rye rimuha abaminisitire, inama ya komite ya MDR iraterana imuhereza abaminisitiri ngo ariko mwebwe mutarimo, bityo Twagiramungu akumva ko atakora guverinoma mwe mutarimo, akaba atakwihanganira ko mwakwicara en chômage, bityo akavuga ko iyo guverinoma abo bantu bose batagomba kujyamo. Niba mukunda iki gihugu, kuki mutaretse ngo mushakirwe wenda indi mirimo, niba ishyaka ryanyu ryari ritabatanze, ariko iyi guverinoma igihe byemewe n'amategeko? Icyo ni ikibazo cya mbere. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cy'umunyamakuru wo muri Kangura, atushoje intambara. Yandika mu kinyamakuru Kangura, ari mu ishyaka MRND cyangwa se irindi ntazi, ibyo ari byo byose ntari muri MDR, ambwiye ko ari muri CDR. Umunyamakuru Kangura mu rwanashyaka wa CDR arajya kubaza akabariza MDR. Munyumvire namwe ibyo bintu. Ati biri muri MDR bizi ute? Turi abanyamakuru. Uretse gusubiza. Ibiri mu ishyaka MDR, ati ibyo bintu byari bikwiye guhagarika igihugu. Guverinoma irebera Abanyarwanda bose, ntirebera ishyaka iri n'iri. Ibibazo biri mu ishyaka MDR n'ibiri mu ishyaka PL, kuko nayo nabonye naryo nabonye uribariza amasezerano yo ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa mbere 93 yagennye uko imyanya igomba gusaranganywa mu mashyaka yose. Ishyaka MDR kuva ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa mbere 93 rizi imyanya rifite muri guverinoma, rizi imyanya rifite mu Nteko Ishinga Amategeko. Ntiba rimaze umwaka wose ukaba ushize ritarumvikana ukuntu iyo myanya yaryo rigomba kuyitanga. Hazashira imyaka ingahe se igihugu kizaritegereze? N'ishyaka PL ni uko. Amashyaka amaze umwaka muzima azi minisiteri zayo, azi umubare w'abadepite. Yagomba kuba yaragennye rero hakiri kare uko ibintu bigomba kugenda, kugira ngo ayo mashyaka hatazagira ishyaka na rimwe rikerereza imirimo y'igihugu. Hari aho rero wibeshya cyane, umunyamakuru wa Kangura, uti Twagiramungu yasanze utagomba kwicara muri chômage. Ndagira ngo nkumenyeshe ko mfite diplôme ya licence chimiste. Jyewe ntabwo nigiye kuba minisitire, ndafite diplôme yanjye, aho nzayijyana hose nzakora. Twagiramungu ntabwo yigeze ababazwa n'uko ntari minisitire. Ngira ngo nari ndiho ntarabawe, ntabwo naburaraga, sinapfuye kuko ntari minisitire. Uwanyaka diplôme yanjye akayica niwe waba mpemukiye, ariko nasubiraho nize nkazana indi, niyo nzashakisha akazi yonyine. Mfite ubushobozi ngenderaho, numva mfite ingufu zihagije zo gukora imirimo uwo ari we wese yanshinga igihe nyishoboye. Ndashaka kubabaza ku by'iyo calendrier y'ejo, kuko mu minsi ishize hatangajwe itariki, hatangwa ndetse na gahunda nk'iyo, ariko haza kuboneka nanone urwandiko rwavuye muri perezidanse rubaza Premier Ministre uburyo iyo gahunda yatanzwe urwego rwa perezidanse rutabigishijwemo inama. Nkaba rero nshaka noneho kubaza niba izo nkeke zaba zaravuyeho. Ikibazo cya kabiri mfite, ndashaka kubabaza niba uburyo iyi guverinoma igiye kujyaho budateye impungenge, niba inshingano yayo ya mbere ari ukunga Abanyarwanda no kugera ku bumwe bwabo. Igihe rero bavuga bati hari igice iki n'iki kitagiyemo kandi nacyo ni Abanyarwanda, ndashaka kubabaza niba bitateza ingorane kugira ngo bwa bumwe bugerweho. Murakoze. Pahuro Uwizera, umunyamakuru wa Radiyo Rwanda. Muragira muti ibihuhwa biravuga yuko ingabo za FPR zishobora gutera akaduruvayo, mukavuga muti ndizera ko bidashoboka. Bakababaza bati ese dukurikije amasezerano ya Arusha, Perezida wa Repubulika aramutse atarahiye, muti ndizera ko bidashoboka. Ubuzima ko budashingira ku cyizere kandi gutegeka ko ari uguteganya, ni izihe garantie zifatika mwaha Abanyarwanda muti izo ngabo za FPR cyangwa se n'abandi baba badashimishijwe n'iyo guverinoma yagiyeho, ko Abanyarwanda bakwizera umutekano mu gihe gitaha? Murakoze. Urabaza uti ibihuha ku kaduruvayo ka FPR. Barakubwira bati hari ibihuha ku kaduruvayo gashobora gutezwa na FPR. Barakubwira bati none Perezida wa Repubulika atarahira, wowe ukagendera ku cyizere, urumva bizagenda bite? Ni izihe ngingo zifatika waha Abanyarwanda kugira ngo bumve ko ushobora koko kuba ibyo ubabwira ari byo? Ingingo nshingiraho ni izo zo kuba ninde wari uzi ko dushobora gushyikirana na FPR kugeza ubwo koko tunemeranwa tuti tugiye no kubana mu Nteko Ishinga Amategeko, tugiye no kubana muri guverinoma, tugiye guturana? Ninde wari ubizi ibyo? Ku byerekeye rero kurahira kwa Perezida wa Repubulika, Perezida wa Repubulika amasezerano y'amahoro niwe wayasinye mu izina ry'Abanyarwanda twese ku itariki ya 4 y'ukwezi kwa 8 93. None se nabuzwa n'iki kumugirira icyizere koko ko ibyo yasinye yiyemeje kubikurikiza? Ubwo mwe murumva uko nabigenza? Ni koko agize kuba ari umukuru w'igihugu, ndamwubaha, agize no kuba nawe ubwe yarasinye yiyemeza gukurikiza amasezerano akubiye muri iki gitabo. Ndumva rero nta kundi nabigenza uretse kumva nyine ko ari uko bimeze.